bavandimwe banyarwanda ukwicwa kwa Kizito Mihigo umuvandimwe wacu gukomeje kuduhangayikisha gukomeje kudutera agahinda akababaro ndetse n'akajinya kuko yarenganye ntabwo kabura mu mitima ya benshi twakomeje kuganira twakomeje kwakira marira n'agahinda gakomeye ka benshi mu bamumenye kandi bamukunze benshi bakomeje kubabazwa n'igihuha gitambuka kivuga ngo Kizito yapfuye oya Kizito ntiyapfuye Kizito yishwe n'igihuha gikomeje gukwizwa ngo Kizito yariyahuye oya Kizito ntiyahuye Kizito ntiyashoboraga kwiyahura Kizito yishwe ku itegeko rya Perezida Paul Kagame umuntu rwose wongera kubabwira ngo Kizito yariyahuye mumenye ko ari umushinyaguzi mu mutware mutyo kuko ariko ateye oya Kizito ntabwo yiyahuye Kizito ntiyateganyaga kwiyahura Kizito ntigeze atekereza kwiyahura Kizito yishwe yishwe ari icyemezo gifashwe n'ubutegetsi ubutegetsi buyobowe na Perezida Paul Kagame nibo bahisemo gushaka igisubizo cy'ibibazo tutaramenya ari ibihe nuko bahitamo kumwica hari abatubajije bati ariko ko ubu butegetsi bw'inkotanyi mu buze ko butahwemye kwica abantu ko bwisha abahutu bukica abatutsi kuki ubu ngubu ari bwo mwateye hejuru cyane no kubera ko Kizito batari umunyarwanda nk'abandi rwose ndagira ngo mbasubize mu bwiyoroshye Kizito ni umunyarwanda nk'abandi ariko Kizito si umuntu usanzwe burya koko mu muryango hari ukuntu no mu muryango tuvukamo iwacu hari ukuntu ugira utyo ukareba no mu bana wabyaye ukareba harimo umwana uvutse ukunde ukabona hari umwana uvutse yifitiye impano ye umwana abandi bose babavukana abaturanyi bagirira icyizere ndetse umubyeyi agahita abibona hakiri kare ko uwo mwana yenda ariwe uzakiza n'abandi nguwo Kizito Mihigo Kizito Mihigo kare kuva akiri mutoya abamubonye twese akiri mutoya twamubonaga mu impano twamubonaga mu imbuto idasanzwe nyagasani yamwishyiriyemo ntibyanatinda yatangiye guhimba indirimbo zaririmbwe mu kiriziya afite imyaka 10 n'ingahe gusa akiri mutoya rwose yiga mu wa mbere mu wa kabiri mu seminari indirimbo abantu barazikunda barazikunda cyane kubera ko zabakoraga ku mutima zikabafasha gusenga zikabafasha kuzirikana zikabafasha gusubirana ituze mu mutima uwo ni Kizito Mihigo Kizito atangiye gukura byagaragaye ko yifite impano yo gukundwa n'abantu ariko abantu ntibamukundiraga ubusa nawe yarabakundaga agakunda abanyarwanda atavanguye agakunda n'abatazi apfa kubona ko ari abantu gusa niyo mpamvu yavugaga ngo na mbere yo kuba umukristo ngomba kuba umuntu mbere yo kuba umunyarwanda ngomba kuba umuntu Kizito Mihigo yakundaga ubumuntu Kizito yagaragaye rwose bwangu ko atari umuntu usanzwe ahubwo ari babandi bashobora kwita ikone ikone ni ijambo ry'igifaransa mu kinyarwanda ntarindi bisa ikone ni nk'ishusho nk'igihe twitegereza nk'ishusho ya Yesu cyangwa ya Bikira Maria ukumvura yikunze ukayitiranya na nyirayo ukavuga uti ni Yesu kuko ndayibonamo Yesu kandi ari ishusho Kizito yari iyo ikone y'urukundo ikone y'ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda atari byandi turirimba mu buryo bwa politiki gusa Kizito yabivugaga byemera iyo yavugaga impuhwe akavuga kubabarira Kizito wabonaga avuga bikamugaragara no mu maso ukabona ari ibintu bimuvuye ku mutima niyo mpamvu mwita ikone iyo duteye hejuru tugira tuti Kizito rwose Kizito ntiyagombaga gupfa Kizito ntiyarakwiye urupfu rw'agashinyaguro gutya nubwo tuzi ko hari abandi benshi mu butegetsi bwishe baba abahutu baba abatutsi bwarabarimbaguye bwarabamaze ariko Kizito turavuga tuti ntabwo yagombaga gupfa aka kagene cyane cyane ko nta bugome yari yifitemo nta gahunda mbisha yari afitemo yo kugira igihugu cye nabi nta gahunda mbisha yigeze agira yo kugira perezida wa repubulika nabi cyangwa se kugirira ubutegetsi nabi ibyo rwose ntabwo byari gahunda ye niyo mpamvu tugira tuti Kizito si umuntu usanzwe Kizito yabaye umuntu udasanzwe mu mibereho ye no mu rupfu rwe Kizito agomba kuba umuntu udasanzwe ngatwe twemera Imana muri Kiliziya Gatolika abantu bateye batyo ntabwo tubareka gutyo gusa ngo bagende dushyingure tugerekeho igitaka turakurikirana cyane cyane Kiliziya Gatolika mu buyobozi bwayo igakurikirana ikavuga iti aba bantu tugomba kubereka abandi tukabatanga urugero abo nibo bashyirwa mu rwego rw'abatagatifu hari igihe bitegereza imyaka myinshi ngo bizakorwe ariko hari n'igihe byihuta vuba hari igihe byihuta ndetse bakaba bavuga bati uyu muntu apfuye mu gifaransa baravuga ngo anodere do sainteté no kuvuga umuntu wagize neza agaharanira urukundo mu bandi rwose benshi bakaba babihurizaho bashatse rubanda yatera hejuru iti Kizito santo subito Kizito nagirwe umutagatifu ako kanya nagirwe nashirwe mu rwego rw'abahire ako kanya hari umuntu biherutse kubaho uwo ni papa
Yohani Pawulo wa kabiri yitabye Imana kubera ukuntu yari yaratubaniye twese, yari abaniye isi. I Vatikani bahita batangira kuvuga bati bati santo subito, ntazategereza imyaka n'imyaka. Mwabonye ko ibyo byihuta, ahita agirwa ashyirwa mu rwego rw'abatagatifu. Kizito ntabwo ari Papa Yohani Pawulo wa kabiri. Kizito ni Kizito wacu gusa mu Rwanda, ariko yari azwi kurenza u Rwanda, kubera yari azwi mu bihugu duturanye, yari azwi mu Burayi. Kizito yari azwi kubera uwo mutima wo kuririmba, kuririmba ariko atari ukuririmba gusa, ibyo atemera ubwo bumwe n'ubwiyunge, izo mbabazi, akabiririmbira mu gihugu cyahuye n'akaga, mu gihugu kigifite ibibazo bikomeye, mu gihugu abenegihugu bakicana, mu gihugu ubutegetsi bukica abantu, mu gihugu cyasenywe na bene cyo kandi bicana hagati yabo, miliyoni y'abantu barenga bakicwa bazize ubusa, bagashyirwa mu gitaka. Kizito Santo Subito. Icyo mbwira Abanyarwanda bamukundaga kandi ni benshi, icyo mbwira Abanyarwanda bari kumuririra, ababyeyi rwose bumvise inkota ibahuranyije umutima, nuko Kizito tutari bwemere ko yagenda gutyo ngo azashyingurwe kuwa gatandatu nk'uko biteganyijwe. Nizeye ko ntakibihindura, nk'aho ari incike ngo agende wenyine cyangwa aherekejwe n'abandi icumi, ntihagire ubatera ubwoba. Uburyo bwo kubaha Kizito Mihigo ni ukumuherekeza uko bikwiye kandi arabikwiye. Urubyiruko rw'u Rwanda, mwakundaga Kizito, gahunda yasohotse y'igihe azashyingurwa ni kuwa gatandatu. Uwo munsi rwose muwufate, mugende mumuherekeze mu bwitonzi, mu kinyabupfura, muherekeze Kizito ntagende nk'incike ngo nta mwana yabyaye kubw'umubiri, yatubyaye turi benshi muri roho. Nyabune mugende muherekeze Kizito atahuke ashagawe, atahuke twereke n'ijuru koko twamukundaga, twereke ijuru ko twifuza ko Kizito aba Santo Subito. Mu ijuru ho babyemeje, ariko no ku isi byemezwe. Rwose Kizito aherekezwe, Kizito mumuherekeze. Mumuherekeze nk'intwari, mumuherekeze nk'umutagatifu. Ndasaba Kiliziya Gatolika mvukamo, nakwifuza mu by'ukuri ko Kiliziya Gatolika uriya mwana wayo imureba ivugira iti Kizito Santo Subito, ikamubwira ati uyu ni intwari twari dufite, ni umwana mwiza twari dufite, reka tubifate mu biganza ibyerekeye kumuherekeza. Dukora amasengesho ari mu mutima, turirimba indirimbo ze, tumusabire ku Mana ariko tunamwiyambaza. Rwose numvaga nka Musenyeri mukuru uyobora arikidiyosezi ya Kigali, ibi bintu atabiharira umusaseridoti ubonetse wese, nubwo umusaseridoti uwo ari we wese yabikora, ariko Musenyeri Kambanda, rwose ndakwinginze muvandimwe, nta nubwo ari njye gusa, kora ku buryo Kiliziya itadukoza isoni. Kiliziya idakoza Abanyarwanda miliyoni na miliyoni zikunda Kizito, ntibabe bonyine, ntibumve ko Kiliziya idahari kandi ari umubyeyi wacu. Iyi misa yiyobore, iyi misa yiyobora, aya masengesho yayobore, uherekeze Kizito ku ndaro ye ya nyuma aho ashyingurwa, umuherekeze umuhe umugisha nk'uko yadufashije mu Kiliziya gusenga, akadufasha gusingiza Imana kandi uririmbye neza abasenze kabiri. Ubwo umuduherekereze, tukwibonemo ko wamuduherekereje mu izina rya Kiliziya, uduhagararira aho hantu, n'abari kure n'abari mu mahanga n'ababyifuza badashobora kuhagera, nyakubahwa Musenyeri rwose utubabarire, uduherekereze Kizito iyi selebrasiyo, aba ari wowe uyiyobora, kandi nibishoboka umurimo utangire, kuko Kizito yagombye kuba Santo Subito. Kizito rwose yagombye gushyirwa mu rwego rw'abahire bidatinze. Ku mubyeyi we na mushiki we n'abavandimwe bamuri hafi, rwose icyo turabasabira birumvikana, turi hafi yanyu mu kababaro murimo, ariko ntimuheranwe n'akababaro, muterwe ishema n'uko uyu mwana w'Imana arangijwe. Kizito ntabwo ari umuntu usanzwe, Kizito yari intumwa y'Imana. Intumwa y'Imana igaragara mu mibereho yayo, ariko ikagaragara no mu rupfu rwayo. Nyabune nyabune, Kizito Mihigo ni intwari. Kizito abatera ishema, nta pfunwe mukwiye kugira. Yishwe birumvikana, ariko na Yesu yarishwe, n'abandi bakomeye bose b'intumwa z'Imana barishwe. Nyabune ntibibatere ipfunwe, aho mugira ishema, mwubure umutwe, murebe abantu, mwubure umutwe murebe ababashyigikiye, babakunda, ni benshi, ni amamiliyoni n'amamiliyoni y'Abanyarwanda ashyigikiye Kizito Mihigo. Namwe bibakomeze, birumvikana ko nta umusimbura, mwari mufite amahirwe yo kumugira hafi yanyu, ariko mugiye kumugira mu ijuru. Kizito Mihigo, nawe rero aho wageze mu ijuru, rwose tubera umuvugizi, tubera ambasaderi, curanga mu ijuru banezerwe, umubyeyi Bikira Mariya anezerwe, curanga abatagatifu babone za ndirimbo, wajya kuduhimbira nabo bazibonere hafi.
akira isengesho ryacu kandi usabira u Rwanda, ukomeze kurusabira amahoro, ukomeze kurusabira bwa bwiyunge uharaniye ndetse ukabupfira, aho dore ko ari cyo upfiriye. Niyo mpamvu tukwita umumaritiri, tukakwita ikone, tukagufata nk'umunyarwanda utameze nk'abandi, kuko ntiwari umeze nk'abandi, kubera ikintu kiri ku mutima kidukomeyeho, ubwo bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda uharaniye. Natwe ni ukuri tuzakomeza tukwibuke, ibihangano byawe tuzakomeza tubyumve ndetse bitwigishe, tuzakomeza tugusabire kandi tukwiyambaze. Ntabwo watubaniye nabi, watubaniye neza cyane, udupfiriye neza nubwo wishwe urw'agashinyaguro, ariko ibyo ntacyo bikivuze kuri wowe, kuko hakurya y'imva hari ubugingo. Kizito rero turakwifuriza hano, wewe washyitse mu ijuru, gusa turifuza mu ijuru hano ku isi, ku nyungu zacu, ko uba santo subito, ko kiliziya ikuduhaho urugero, ndetse binyuze mu rwego rwose rw'ubuyobozi bwa kiliziya, ikatugushyira mu rwego rw'abahire, maze tukajya tukwiyambaza kandi nawe uri mu ijuru, koko ugakomeza ukatugirira neza. Ngaho aheza ni mu ijuru, tuzahurirayo. Ntabwo nzi iminsi isigaje muri iyi si, yenda nanjye nzagusanga vuba, n'abandi bagukunda bose bazagusanga. Nta kibazo dufite kuri iyo ngingo rwose. Mu ijuru ushyike amahoro, kandi ntutwibagirwe udusabire, cyane cyane imbere ya nyina wa Jambo. Urakoze Kizito, tuzakwibuka, tuzagukunda, tuzagukomeraho. Uri impano twahawe n'ijuru, ni wowe mpano twahawe n'ijuru. Ngaho rero ukomeze udusabire. Amina.